Ladies and gentlemen, put your hands together for Birote! Mwakoze cyane kuza kudushyigikira, ni iby'agaciro. Ndabona harimo n'abasitari benshi batandukanye. Abasitari nibo bantu bakora bizinesi ikabagiraho ingaruka mu buryo bugaragara. King James yashinze uruganda rw'akawunga, akagacuruza, akanakarya, aragenda aba igisore nyine mu buryo bugaragara. Diamond ashinga uruganda rw'ubunyobwa, Diamond Karanga, akabucuruza, akanaburya. Muzi icyo bwongera mu mubiri. Umwaka umwe wari uhagije kugira ngo abyare abana batatu ku bagore batatu batandukanye. Ama G The Black ajya gukora amafirigo, kuva icyo gihe umuziki uhita ukonje. Gusa abasitare ni abantu ba danger. Abasitare, kugendana n'umusitare mu nzira utari umusitare biba bigoye. Nazanye na Dani nanone turi kuzamuka, abantu bose akaba ari we bareba, njye nta muntu unyitayeho. Bakamusaba agafoto ngasigara amutegereje, mwumva ishyari. Twagera haruguru bakongera bakamusaba agafoto nkamutegereza, numva birambabaje. Kubw'amahirwe mbona umukobwa mwiza, noneho ari njye yaje kureba. Araza angezeho abakuyemo telefone, ntangira kwifata neza ngo nifotose. Abarambwiye ngo: "Umva bro," ngo, "fata phone umfotore na Dani nanone." Narimo mbabwira kuri Ama G The Black. Ama G The Black ni umuyisilamu, ariko yashatse umugore w'umukristo. Babyaye umwana, ni ukuvuga ngo babyaye umwana, ariko uburyo bamurera uba ugira ngo bari guhangana. Ku wa gatanu Ama G The Black amujyana mu musigiti, ku cyumweru umugore akamujyana mu rusengero. Umwana byagiyeho biramuvangavanga, ubyumva iyo ari gusenga kubera kumva ayo madini yombi. Abavuga ngo: "Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahe, ubwami bwawe buze, alhamdulillah." Ariko nubwo biba bimeze gutyo, mu ngo z'iki gihe n'ubundi abantu basigaye bameze nk'abantu bahanganye. Ariko njye naje kubona umuti. Abantu barahangana, amadivorce, abantu bagatandukana. Nyabitanga, reka Nyabitanga azamfashe kubumvishije ikintu. Ni ukuvuga ngo iyo ugiye gusaba umukobwa yuko yakubera umugore, umwambika impeta, ukamuporopoza. Reka ngo uporopoze. Hello. Finally. Uyu muntu mu by'ukuri afite intoki 10, ariko njyewe impeta nyimwambitse mu rutoki rumwe. Izi 9 zisigaye n'abandi basore baba bazireba. Hano Rigani nawe yayishyiramo. Hello. Nta musore wayibura impeta. Hano Zaba yayishyiramo, Samu yayishyiramo. Umuti rero kugira ngo urugo ruzakomere, tureke umuco wo kwambika impeta. Umwambika ikintu byibura uzajya umwambika ku buryo umukavaringa izi ntoki zose, akumva ko umufite wese. Nk'ikiziriko se. Leta idufashe, umuntu ugiye gukora ubukwe bajye bamuha ipingu. Mbere yo kumuta mu mago, ubanze umute muri yombi. Ibintu byo kujya gusezerana mu murenge tubireke, biriya bituma ubona ko ari ikintu cyoroshye. Umuntu niba umwambitse ipingu, hita umujyana musezeranire muri RIB. Eh. Abakinga bongera inka mu zindi. Abakinga bongera inyana ubwatsi. Abakinga.